Yes, ikaze muri Call Challenge. Uyu munsi ku murongo wa telefoni turi kumwe na Yampano. Yampano, igira bari kutwumva aka kanya. Ubwo se babibwirwa n'iki ko ari wowe? Ni Yampano, ni Yampano. Ako bakuziho cyane ni akahe? Bantu bakuziho cyane ahubwo ako ubu tuvugana, Yampano, uri iwanyu Nyamasheke cyangwa se uri ahandi hantu? Ubu se uri? Ni mu rukundo, ni mu nzozi. Ubu se man, aka kanya utaye umutwe, uri mu biki? Uri mu rukundo aka kanya? Uragana? Aho rujyana niho ngana. Ya, birakaze bro, birakaze pe. Use rungana ute? Icyakwereka uko rungana. Ubwo ninde wagutwaye umutima gutyo? Sifa we, Sifa we. Ngo ni Sifa, Sifa? Wooo, ni kurushaho kumukunda cyane. Kubera ko muvuze se, ni gute Sifa ajya kubangamira? Saa 6 ahashyira saa 7. Agira ibanga se? Ankura mu bwibone. Wasumva atameze nk'abandi? Hari mu itandukaniro n'abandi. Ubwo se iyo umutekereje wumva umeze gute? Ndamutekereza amarira kuzura amaso. Ariko ngo ni Umurundi kare, nabo se wumva waraguye ahashashe. Ubwo se iyo ukangutse uba uri kubona iki, iyo ukangutse? Mbona ibinyobwa biteretse ku meza. Imana ikunda gukunda agacupa. Ubwo se ni iki ukunda? Ibyana biri fresh tuvimvira. Mana yanjye! Ubwo se uhuye na mwarimu wakwigishije wakora iki, cyangwa se byagenda gute? I want a kiss metaless. I want a piece of metaless. Sha man, wowe ndumva rero byakaze. Bakujyane mu cyumba cy'amasengesho babanze bagusengera, kuko ibintu urimo ndumva ari ibintu by'ibisazi gusa. Ariko man, Bruce Melody rero amaze iminsi anyikundishaho. Ese mwizere cyangwa? Dore nta nshuti, nta muvandimwe wo kwizerwa. None se kubera iki? Tinya umuntu ukwereka inzira wayinyuramo bikamubabaza. Ni uko yuko Bruce Melody ari mubi? None se ko kumbwira ko hari agashinga twashoramo amafaranga, nemere? Uwo muntu, yemwe, uwo muntu, uwo muntu ntagushuke. Ego ko, none ko ubitsindagiye nkora iki? Reka kujyana n'ibiguruka. Ese urakoze kundabura man. Ubu se mu muziki bimeze gute? Duhura na byinshi. Bikabafasha iki? Bitwigisha byinshi. Ubu se muguma uko mwari mumeze? Biduhindura ukundi. Ni iki wasaba Imana? Mana, umva gusenga kwanjye. Gusenga gusa? Mana, oza amarira yanjye. Wowe nka Yampano, ni iki bagukoreye ukumva kirakubabaje? Bafashe ibyacu dukunda barabiceceka. Aho nanjye rero gira inama. Tekereza ku byo wanyuzemo, ndabizi iyi si yamaze kuguha impamvu nzima. None se nkora iki? Wowe takantu ujye mu kazi ukore bya bintu. Ubwo si ibyo? Ujye ku mavu uvuge bya bintu. Ahubwo wowe uba gusenga aho ni sawa. Utagwa mu kantu, dore uramenye uri mu bantu. Ni iki mwatanze kugira ngo mube mukiriho? Ntacyo twatanze ngo twe tubabarame, kuko benshi bari mu nda. Ese urakoze cyane Yampano. Mbere yuko dusoza, turirimbire iriya ndirimbo yawe wise Cano. Humura. Sometime njya nkukumbura nubwo ntamura, ariko ndimo ndavumbura cye ndi gushaka ubukaro ngo njye nkujyana muri sado. Ngiye kugusiga solo after ndazana igishoro, maze dusaza Afurika tuhatwike. Hano ndaza ndenze nka Chibu Chibudenga Chibu, yeah. Oya, baburetse gato mbanze fungure channel. Oya, nimara kuyifungura harabishyano, yeah. Urimo neza kabisa, ariko waduterera n'akandi kuri privé, ukadutamo kuri privé, nayo bisaba buriya. Shuguri shuguri bébé, walayi ni ukuri mbacaka amafaranga, si ukubabara nk'uko ubyumva, badi muri bande caka amaronko. Oya, ntabyo ishyari, mporana ishyaka ryo gutera imbere, ako n'akabanga kanjye. I will nuko nsanza guhana yejejejejejeje. Pore pore pepe, bitware gake nagukoma privé. Pore pore pepe, bitware gake nagukoma privé. Mu maniga ndakunzwe, mu bameri ndakunzwe, mu bajama ndakunzwe, kandi ubona ndicipuye, yeah. Yampano, urakoze cyane. Namwe murakoze mwese mwabanye natwe muri Core Challenge. Iyi ni Habineza TV, njye nitwa Abu Dhabi. Making sure ko wakoze subscribe, like, share, ubundi ujye muri comment wandikemo undi muhanzi cyangwa se umusitari twakoramo Core Challenge. Iyi ni Habineza TV, wibagirwe kugenda udakoze subscribe, ariko unakore share. Turabakunda cyane. Iyi ni Habineza TV, Imana ibane namwe, turabakunda.